Banyarwanda kazi bakunzi ba radio ishakwe ijwi gishyaka Rwanda kiri mu buzima ishakwe basangira ngendo namwe mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda ndabasuhuje uyu munsi turi ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 8 kwezi kwa Kanama mwaka 2020 ukomeje ikiganiro twabasezeranije ubu tugiye gukomereza ku gice cya kabiri ishema ry'umwirabura cyangwa ishema ry'umunyafurika mu kiganiro kiriburira ibindi twakoze kwa 16 Kanama umwaka 2020 ubwo ni ukuvuga gishize twasobanuye impamvu muri rusange twiyemeje gukora ibiganiro ku ihungabana ry'ishema ry'umunyafurika uyu munsi turakomeza ikiganiro twibanda ku ngingo eshatu zikurikira turarebera hamwe zimwe mu ngero zigaragaza mu ntera n'inzego zinyuranye ukuntu abirabura abanyafurika abanyarwanda bakomeje kuba inganzwa n'ingaruzwa muheto aha kabiri turareba impamvu abirabura basuzugurwa ako kageni ahangaha turahumurira abanyarwanda n'abandi banyafurika nyine uburyo abiraburira twashojweho intambara kuva kera cyane kandi na n'ubu bikaba bigikomeza umugambi w'abimpuzera benshi ni ukuturimbura bakoresheje intambara n'ubucakara kugira ngo bigarurire burundu umugabane kavukire wacu turaza kubiganiraho muri iki kiganiro umwanya n'udukundi kandi nibidakunda tuzakomereza aho ngaho mu gice cya gatatu igihe nikidukundira no kuganira mu gice cya gatatu ukuntu abirabura mbere y'uko babingaruzwa muheto uko bari bameze uko bari babayeho n'ubuhangange bari bafite turasubira mu mateka abirabura duhereye kera cyane amateka abanzi b'umwirabura batwibagije abirabura bigeze kuba ku isonga ku isi n'ubu niwo mwanya bakwiye guharanira aho kwemera kuba yansina ngufi ikigwaho rukoma muri iki kiganiro muri kumwe na bamwe mu bayobozi b'ishyaka Rwanda Freedom Movement ishakwe Bwana Blaise Nicyo Ribera Dr Nkiko Nsengimana murakigezwaho na Zixbel Musangamfura umunyamabanga mukuru w'ishyaka mbibutsa nyine ko mwumva radio ishakwe ijwi ry'ishyaka Rwanda Freedom Movement tukaba turi kwa 25 Kanama umwaka 2020 ndibutsa ko iyi radio ivugira i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bikaba tukanavugira kandi ni Paris mu Fransa tukavugira ubu turiho turanavugira ni Geneve mu Busuwisi na Helsinki muri Finland mbere yo kugira ngo nkomeze ikiganiro nagira ngo numve niba abatumire bacu Bwana Blaise Nicyo Ribera na Bwana Nkiko Nsengimana bari muri studio bakaba batumva neza mbere kuri Bwana Blaise Nicyo Ribera suhuza batwumva ndahari ndabumva ndasuhuza n'abatwumva bose nizere ko bagize umunsi mwiza bakaba batangiye n'umugoroba mwiza
mbashishikarije rero kuza kumva iki kiganiro tugiye gutangira murakoze Dr. Nkiko Nsengimana wazuje batwumva mwiriwe bavandimwe n'icyo rebera na Musangafura nishimiye kuba nje muri iki kiganiro kugira ngo tuganireho gatoya kuri aya mateka y'abirabura ukuntu bashobora kandi bagomba kongera gusubira ku isonga ry'amateka y'isi ubwo rero nshuhuje abanyarwanda bose n'abuvuga ikinyarwanda n'abakunda abanyarwanda n'abakunda Afurika murakoze murakoze cyane bwana Blaise Nicyoribera na Dr. Nkiko Nsengimana kuba mwitabiriye nyine kino kiganiro ku ishema ry'umunyafurika igice cya kabiri ndibutsa ko nyine igice cya mbere cyatambutse ku itariki 16 Kanama kuri radio Ishakwe ubu kikaba ari igice cya kabiri twavuze ko muri iki gice cya kabiri tuza ku ikiganiro cyacu kiza kwibanda ku bice bitatu ariko ibyo bice byose nitutanabigeraho tuzakomeza mu gice cya gatatu cy'ikiganiro tuzakomereza aho tuza kuba tugeze noneho nituharangiza dufate n'izindi ngingo twateganije muri iki kiganiro kizaba kirekire cyane izo ngingo najyaho nibutse ko ari ingero zigaragaza ukuntu abirabura bakomeje kuba inganzwa n'ingaruzwa muheto impamvu dusuzugurwa ako kageni ndetse n'ukuntu abirabura mbere y'uko bingaruzwa muheto bigeze kuba ibyamamare ku isi nagira ngo mbere y'uko tujya mu kiganiro mbanze mbabaze mwembi hari abumvise ikiganiro twatanze ubushize hari abavuze batari ko se ibyo bintu muvuga mubona umwirabura ukuntu yazezengeye ashobora gukanguka ate koko akongera gusubirana ishema n'isheja bavuga bati umwirabura yaracurujwe nk'umucakara umwirabura arakoronizwa ndetse naho ubukoroni bwiswe ko buvuyeho buhindura isura umwirabura akomeza gukoronizwa umwirabura agenda yiyambura umuco wawujugunya iri yakurikirana umuco wabaga ashaka buhake bati mubona urugendo rwo kugira umwirabura azongera akanguke rushobora kuba urugendo rureshya rute bwana Blaise Nicyoribera murakoze ikintu abantu ku ruhande rumwe abantu bibaza ibibazo nk'ibyo bari mu nzira nziza nyine yo gukanguka yo kumva aho baherereye no kwiyumvisha neza niba aho baherereye ariho habakwiriye cyangwa bagomba gutera intambwe bakazamuka bakajya imbere bakahava ariko ku rundi ruhande hari n'abashobora kubyibaza ari nk'abantu basa naho batereye iyo bihebye basa naho mbese bamanitse amaboko bakishyira bakemera ubwo bucakara dusa naho tukirimo abo ngabo ntabwo twabatindaho cyane umwe mu bantu mu birabura bakomeye navuga ko bagiriye akamaro cyane abirabura witwa Marcus Garvey niwe wigeze kuvuga ati ntabwo mvuze mu gifaransa aravuga ngo les negres inutiles abirabura nabo ubwabo batagize icyo bimariye kuko umushinga we wari uwo kujyana kugarura abirabura bose muri Afurika aravuga ati ntabwo abirabura badafite icyo bimariye naho bari batabimbura mikoro babanebwe babaswa badafite mu mutwe hazima abo ngabo ntabwo badushishikaje ntabwo ntaho tuzabajyana urumva rero abantu bakwibaza icyo kibazo ariko bari muri urwo ruhande nyine rwo gusa naho bamanitse amaboko
nabona abantu baba badutesha igihe badukerereza ntabwo bagomba kudushishikaza. Abadushishikaza mbese nabakangukira nabamara kumva ibyo bibazo noneho bakabikangukira bakumva ko batishimiye umwanya barimo ndetse bagatangira no kuba bakora ubushakashatsi ku giti cyabo kugira ngo bamenye aho bari imbere kugira ngo bahasubire. Abo ngabo nibo tugomba kugendana nabo, nibo badushishikaje. Abo rero ndumva nababwira nti murakaza neza, turabategereje. Murakoze. Murakoze cyane. Nagira ngo na Dr. Nkiko Nsengimana agira icyo avuga kuri iki kibazo nari nabajije. Ndagira ngo urakoze Musanga Mfura, ndashimira na n'icyo rero uko amaze kuvuga byerekana ko hari abantu koko mu bibazo nk'ibyo basa nk'aho bacitse intege, bakabona ko nta kintu bashoboye. Ubushize nduva twakoze ikiganiro tuvuga tuti utarose ikintu ntabwo ushobora kukigeraho. Kubona rero abantu bibona uko bagakeka ko ariko bazakomeza ni ukwibeshya cyane, kandi ibintu nk'uko twavuze ubushize ibintu birahinduka cyane rwose. Ninde wakamenye se wa mugani ko nk'igihugu nk'Amerika cyashoboraga kujya imbere ku isi, muzi ko cyari gikoronijwe n'Abafaransa inyuma n'Abongereza, none abo bose cyarabarenze nicyo gitegeka isi. Ninde se wari uzi wa mugani ko abantu bo muri Portugal cyangwa se muri Espagne bafashe rwose isi barayikoroniza bagera kure cyane, ariko rero ubu ngubu aho bageze basubiye inyuma? Ntabwo uvuze yuko Portugal rwose ari igikomerezwa nk'uko ubona Etats-Unis ubu ngubu, ntabwo abantu bakwemera, kandi nyamara ibyo byarabaye. Bivuga rero yuko uko ushaka kubaka amateka yawe, ikintu utasonze, ikintu utarose, ntukigeraho. Kandi kuri twebwe tuvuga ibyo ngibyo nuko dufite aho duhera tuvuga tuti isi uyireba ukuntu yubatse, ibitekerezo igenderaho nibyo Abanyafurika nibyo birabura bashinze. Kuki se noneho twambuwe iki? Kuki twambuwe ubwo bushobozi bwacu, ubwo bwamamare bwacu, tugashaka kuba abantu gusa? Ahubwo tuvuga ngo twagiye mu bucakara, twagiye mu bukoloni, n'ibiki? Aho hantu tugomba kuhasohoka nk'uko navuze Abanyamerika babisohotsemo. Icyo rero ni ibintu binashoboka. Ubushize twanavuze yuko ubona ukuntu imihindukire y'isi ubu ngubu, umuntu yakekaga yuko isi izakomeza kuba y'Abanyamerika yenda n'Abarusi, none nimurebe Abashinwa nabo baje mu gushaka kuba ibihangange ku isi. Ibyo rero ni ibintu bishobora guhinduka vuba rwose, ku buryo Afurika ubwayo yemeye ikifata rwose mu maboko, ikavuga iti twiyubake. Afurika ifite ubukungu bwinshi, ifite abantu benshi, ifite ubumenyi bw'ibyo byose tugenderaho, ku buryo bitatinda ko Afurika yemeye koko tukava mu bintu by'uduhugu butindi bumwe na bumwe nyine budashobora nyine guhaguruka, kuko tukagira naho dukora igihugu kimwe Afurika. Ninde waduvana mu nzira tuba twafashe? Abantu rero nibumve ko ibyo bintu birashoboka rwose, aho hantu twahagera ni nk'uko wabona ibintu biri kuba iwacu, ukabona ahantu twageze muri jenoside ziteye ubwoba, ukavuga uti iki gihugu byararangiye, u Rwanda ni mu rwibagirwe n'iki? Kandi tugomba guharanira ko u Rwanda rwongera rukaba u Rwanda rw'Abanyarwanda, kandi kujya muri Afurika, kuba rugize Afurika ni imwe mu nzira zikomeye zatuma ibibazo byo mu Rwanda nabyo bikemuka, kandi nabyo twubaka na Afurika ikomeye.
ni nuko abantu rero ni bambara indi myenda bave mu isayo ry'amateka y'ubucakara n'ubukolonize babone yuko atari ibintu si ibintu bizabaho iteka ngo dukomeze kugenda tubijejetamo n'icyo navuga rwose ngira ngo nti abantu nimwemere dufata umwenda wacu umwenda w'ubwamamare kandi rwose tuwambare tuwitere tutangire urwo rugendo murakoze akantu na kongeraho kuri icyo kibazo nuko icyo nabwira ababyibazaho nuko impinduka izo arizo zose ntabwo ari impanuka zigwirira abantu ibintu byose bihindura amateka y'abantu akenshi ni imishinga iba yarubatswe n'abantu iyo dufashe nk'ibintu nka uko ibiganiro bizagenda bikurikirana tuzabigeraho ariko ngize icyo mbivugaho ni uko dufashe nko ku kibazo cy'ubukoloni n'ubucakara dusanga ko ibyo bintu ari umushinga wubatswe n'ababikoze urumva mu myaka yo muri 1458 niba nibuka neza kiliziya gatolika yahaye ububasha igihugu cya Portugal nkiko yari arimo avuga ububasha bwo kwigarurira Afurika muri magana mu 1550 kiliziya ya gatolika nanone iza gukora icyo bise n'ikintu cya conference icyo gihe mbese aba espanyoli bari bamaze kugaba ibitero muri hariya twita muri Amerika Latine abantu baho barabica barabatsimba 80% y'abahatuye barabica barabamara noneho baza gusanga bafite ikibazo cy'abantu bazakoresha ubwo kiliziya gatolika igihugu cya Espagne n'Ubufaransa bategura inama yamaze umwaka wose niba ntibeshya inama bise controverse de Valladolid na kagi gatoya kari hariya muri Espagne iyo nama yamaze umwaka wose yiga ku kibazo cyo kumenya niba umwirabura ari umuntu cyangwa ari inyamaswa ubwo ni ukuvuga ngo iyo igisubizo cyagombaga kuva muri iyo nama cyagombaga gutuma umwirabura aba umucakara cyangwa ataba umucakara uretse ko byari ibintu byo kwigiza nkana kubera ko hari hashize imyaka irenga deja 50 nyine papa yarahaye uburenganzira aba Portugal bwo gutera Afurika no kujya gusahurayo abantu mbese iyo nama yaje ariyo guha umugisha icyo gikorwa cyari cyaratangiye birumvikana rero ko iyo nama nyine yemeje ko umwirabura atari umuntu ari nk'igikoko ubwo rero nyine kujya kumushimuta akajyanwa mu bucakara nta kibazo kirimo ni nko gufata ingamiya ukayigurisha ni nko gufata inka ukayigurisha nta kibazo urumva ko ibyo bintu ntabwo byari impanuka ni imishinga yagiye yubakwa na Kiliziya Gatolika ndetse n'aba
n'ingoma nyine za z'abanyaburayi nyuma yaho ubucakara bimaze kugaragara ko butagitanga inyungu nyinshi kubera ko hari harabaye bya bindi bise revolution industrielle. Iyo revolution nayo nyine yabaye kubera abacakara kubera ko ibyinshi mu bimashini n'ubungubu bikigenderwaho n'abirabura babihinze. Urumva bimaze kugaragara rero ko abacakara nyine ubucakara butakizana inyungu nyinshi, ubucakara bwaraciwe. Hakurikiyeho iki? Hakurikiyeho ya nama ya Berlin ya yarigamije kugabanya Afrika n'indi mirwa nyine y'isi ya itari y'abazungu, birumvikana kuyigabanya nyine abo bazungu bari baratsinze. Urumva ibyo nabyo ni umushinga. Urumva igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo cyavutse ari impanuka. Ni bariya bita epere fondateur, abasore bari abasore bamwe batarageza no ku myaka 30 bishyize hamwe baratekereza bati tugomba gushinga igihugu kimeze gutya na gutya, bagiha ishusho bumva kigomba kugira. Urumva aho kishaka kuvuga rero nuko natwe ibi turimo kuvuga byo kumva ko tugomba kwijajara tugatora ubuyanja, ni twebwe Abanyafurika, ni twebwe abirabura, ni twebwe Abanyarwanda tugomba mbese ni irihe shusho twiha mu myaka iri imbere? Ni gute tubona twibona? Ni gute tubona abadukomokaho? Ni gute tubona igihugu cyacu? Ni gute tubona Abanyafurika? Ni gute tubona abirabura mu isi muri rusange? Ese turakomeza kubabona nk'inganzwe nk'abacakara cyangwa turibonamo nk'abantu noneho bongeye gufata ikibanza cyabo? Iki kibanza cyabo kikaba ari ikibanga cyo kwisonga y'abantu nk'uko twigize kuba turi kuri iyo songa, tuzabyerekana mu biganiro biri imbere. Ni ukuvuga rero ko Bwana Blaise Mikelibera ngo nyine ngo uce mu ijambo gato duhera aho ngaho rugeze, duhita tujya kuri ya ngingo ya mbere dutanga tujya ku ngero zigaragaza nyine mu ntera n'inzego zinyuranye ukuntu abirabura cyangwa abanyafurika, cyane cyane ubwo ni abanyafurika tuvuga, ukuntu bakomeje nyine kuba inganzwa n'ingaruzwa muheto, tukagenda dutanga ingero zibyerekana. Uriho urabivuga ariko nagira ngo tubihe inyito yabyo bigendere hamwe, ijambo nyine uri kumane ukomereze aho ngaho. Mbese urakoze. Muri rusange urabona buriya ifi ibasha kuvuga ukayibwira ko amazi atotesha ishobora kuguseka cyane, cyangwa umunyorogoto ubasha kuvuga ukawubwira ko ibyondo ubamo ari umwanda waguseka cyane. Kubera iki? Kubera ko nicyo kibanza cy'umunyorogoto, nicyo kibanza cy'ifi, ni mu mazi, ni ubwo buzima bwayo niho ikunze kuba. Icyo nshaka kuvuga rero ni uko abirabura b'uyu munsi nabo ahantu bari bamenyerejwe, batojwe kuva batsindwa, kuva baba inganzwa, bumva abenshi bumva ko ariwo mwanya wabo, bumva ko ariho bagenewe, mbese babaye nk'ayo mafi, babaye nk'iyo minyorogoto. Ariko twebwe turi abantu, ntabwo turi amafi, ntabwo turi abafi minyorogoto, dufite ubwonko. Ubwonko tugomba kubukoresha nk'uko dukoresha amaguru yacu tugenda, nk'uko dukoresha amaboko yacu dukora, nk'uko dukoresha ibihaha byacu duhumeka, ubwonko bwacu nabwo tugomba kubukoresha. Iyo tubukoresheje neza rero twumva ko nk'abantu
icyo twaremewe ni uguhora tujya imbere ni uguhora dutera imbere bityo rero ku buryo abenshi nyine mu birabura situation turimo sinzi ukuntu umuntu yabivuga mu kinyarwanda iryo jambo situation nukuva aho turi ubu ngubu abenshi nta n'ikibazo babyibazaho babibona nk'ibintu bisanzwe babibona bumva ko mbese ari ari gakondo ari karande yacu ari uko bimeze ariko ntabwo ari uko ubundi byari bikwiriye reka muri makeya ntange uko ishusho iteye mu bintu bimwe na bimwe kugira ngo twerekane uburyo nyine turi mu bihe bibi cyane kubera ko hari arabirabura benshi bamwe na bamwe usanga mbese bitera majiki ngo bari mu majyambere ngo bateye imbere kubera ko bari mu kazu k'ibirahure bakibagirwa ko ibyo birahure atari bo babicura bakibagirwa ko inzu barimo urebye nka 90% yubatswe n'ibintu bitava mu bwonko bwabo mu maboko yabo mu gihugu cyabo byose ari ibintu biva hanze iki nshaka kuvuga rero nuko abanyarwanda abanyafurika n'abirabura muri rusange kubera ko iki kibazo ni ikibazo kireba abirabura aho bari hose ku isi ndetse n'abari mu bihugu twita ngo byateye imbere nabo usanga bari muri ibyo bibazo byo kuba ari inganzwa aho bari hose ku isi rero bari muri icyo kibazo cyo kuba ari inganzwa tugarutse kuri Afurika tuzasanga ko duhereye nko ku birebana n'ubutegetsi n'ubuyobozi bw'ibihugu uzasanga ko nta gihugu na kimwe gifite abayobozi ni ukuvuga ngo ntabwo abaturage bafite abayobozi bihitiyemo mu by'ukuri naho bitwa ko babatoye mu buryo nyine bwa demokarasi babihitiyemo n'ibiki uwo muyobozi watowe ishyaka rye bagomba kuba byanze bikunzwe barafashe ikibanza ubuhake ku gihugu iki n'iki cyane cyane akenshi ku bihugu by'abakoronije ni ukuvuga ngo ntawe ushobora kugera ku butegetsi adafite mbese uburenganzira bw'icyo gihugu n'uwagira gutya akabaca muri humye niba atagize gutya ngo agaruke mu nzira ayoboke bazakora ku buryo bamukuraho byanze bikunze kuko biriya bihugu byadukoronije bijya gutanga bijya kwemera za independence zabyemeye ari uko zimaze gufata icyo twakwita garanti yuko zizakomeza kuyobora ibyo bihugu mu buryo mbese buziguye mu bihugu byinshi zagiye nyine zihitamo abantu abayobozi mbese babakwiriye babaha icyizere cy'uko bazakomeza mu murongo mbese wa gikoroni nibyo twita neo-colonialism ni ukuvuga mbese ngo abayobozi bakavukire mbese ni
ni nk'abasimbura b'abakoloni b'abazungu bakomeza akazi k'abakoloni k'abazungu nubwo abazungu batagihari ariko bakakomeza mbese ku kubungabunga inyungu zabo bakoloni ndetse abenshi usanga banitwara rwose nk'abo bakoloni nk'uko abakoloni bitwaraga urabona ikintu cyarangaga abakoloni kwari ku guhutaza rubanda kubasuzugura kuba kutabitaho na gatoya ibyo ni ibintu usanga mu bihugu byinshi tudakuyemo n'icyacu tuvukamo rimwe na rimwe ureba imyitwarire yabo imbere y'abaturage ukibaza niba ari abanyarwanda barimo gukorera abanyarwanda cyangwa niba ari abanyamahanga baje gukoloniza abanyarwanda nukuvuga ngo mu ku rwego rw'ubutegetsi ku rwego rw'imiyoborere y'ibihugu byacu na turacyari inganzwa ntabwo twari bwasohoke mu bukoloni ndetse unasanga n'inzego z'ubutegetsi dukoresha ari inzego za zikopera zigana inzego z'ibyo bihugu byadukoronije kandi usanga akenshi n'izo nzego atari inzego zije zisubiza ibibazo by'abaturage bacu kuko tudashobora kugira ibibazo bimwe n'iby'abafaransa n'iby'ababirigi n'iby'abanyamerika n'iby'abongereza ibintu nk'ibyo bityo ntabwo ubundi twagombye kugira inzego zimwe cyangwa zikora bimwe ariko usanga akenshi inzego zihuye ndetse ari nabo batwoherereza impuguke zabo kuza kuzidushyiriraho no kudutoza nyine kuzikoreramo bigaragara ko rero kuri urwo ruhande ntabwo twari bwikukire na gatoya ko mu by'ukuri tukiri mu kwaha kwabo kandi aribo dukomeza gukorera nyine kubera ko aribo baza kudutoza gukora no kuyobora inzego zimwe na zimwe aho ngaho nagira nkunganire gato cyane si nkwicira igitekerezo nyine urakomeza nuko nubaye umutegetsi muri Afurika bikunze kugaragara yuko usanga mu by'ukuri amera nk'umuzungu ubusa na guverineri mu ntara aha n'aha usanga umuntu yitwara rwose nk'abo bazungu uretse ko bafite urwo ruhu rw'umukara akarya ibituruka mu bazungu iby'iwabo ntabwo bakibirya abana be bakiga mu bazungu akajya mu bazungu nyine ugasanga mu by'ukuri n'igihe kinini hari n'abagira gutya ahubwo ugasanga bakimara mu bazungu bakubaka imitamenwa bakayubaka mu bazungu ugasanga mu by'ukuri uwo muntu yarabaye nk'umucanshuro mu gihugu cye yarabaye umucanshuro rwose mu gihugu cye ari nk'umuntu w'umuzungu waje aho ngaho kugira kuhakora akazi azagera hagataha iwabo icyo kintu kigaragaza ko abanyafurika mu by'ukuri ariko ni ikigaragara mu bategetsi bari muri Afurika benshi muri iki gihe kigaragaza ko mu by'ukuri bari kure cyane bari hasi y'abanyafurika no mu gihe cy'ubukoroni n'uko batekerezaga n'uko babonaga nyine mpatsi ibihugu bari hasi yabo rwose urebye aho bageze ubungubu icyantangaje ejo bundi kinasekeje korona imaze gutera iki cyorezo cya korona kimaze gutera habaye ingorane nyine bavuze bati indege zirahagaze ingendo mu bihugu binini zirahagaze ndetse n'ibihugu nyine byadukoronije ibyo bihugu nyine biha amategeko bayobozi bacu abategetsi bacu bimaze kuvuga biti ntawemerewe kuza iwacu noneho bagira ingorane z'ahantu bajya kwivuriza bagasanga amavuriro y'iwabo ntibigeze bayitaho ngo bayubake bayahe ibyangombwa nyine rwose usanga bagize ingorane zikomeye cyane bavuga bati noneho tuzivuza he ku bintu bidukomeranye nyine bikaba ari byari bigaragaza ko abanyafurika igihe cy'ubukanguka mu by'ukuri kiriho kiraturengana ariko nanone ubuyobozi dufite hirya no hino usanga ari urukozasoni rutuma iyo mizi yacu nyine ikomeza kugenda imungwa yuma twireba nagira ngo ukomeze
ijambo nyine utuha izo ngero hanyuma ubwo na Dr. Inkiko Nzeyimana arafunganira. Na urumva rero ibyo byose ntabwo ari impanuka, abo bayobozi bameze gutyo ntabwo ari impanuka zitugwirira, n'abantu bahitwamo baba recruté barangije kubiga neza, bamaze kubona ko abo bantu nyine bazaba ibikoresho bikwiye by'inyungu zabo bazungu. Akaba ari niyo mpamvu nyine abadakozwa ibyo byo kuba ibikoresho barabica, iyo batabishe usanga babateza urubwa hose, bagakora uburyo bushoboye bwose kugira ngo babashyire mu buryo butabashobokera kuyobora neza igihugu. Nibyo byabaye nko kuri Mugabe, ku ruhande rwabo bishe twese tuzi amateka ya ba Lumumba, ya ba Sankara, ya ba ejobundi ya ba Kadafi, ya Gbagbo, kubera nawe nyine ibibazo yagiranye n'u Bufaransa ashaka kubwigomekaho, niba nakoresha iryo jambo. Ariko hari n'abandi badakunze kuvugwa cyane, kubera ko akenshi bishwe batagera ku butegetsi, ni nk'aba wagombaga kuba perezida wa Central Africa sinye kuko yitwa Boganda, ba Boganda, abo bitaga les independentistes bo muri za Cameroun abitwa ba Umunyobe, abo n'abantu bashakaga mbese Afrika, mbese bashakaga guca harya mu Kinyarwanda cyacu cordon ombilical tuyitangukira Dr. Inkiko Nzeyimana yatwunganira kuri iki mukondo se sibyo, ariko umukondo nyine niyo bita ururera. Mbese abona abantu bashaka ko Afrika niya n'abayikolonije nyine duca ururera, bikarangira tugacuka tukirwanaho nabo bakirwanaho, wenda tukaba tukagira ubucuti busanzwe, tugahahirana bisanzwe nk'abandi bose, ariko ibyo bihugu nyine ntabwo byabyemeye, kubera ko umugambi wabo wari uwo gukomeza ubukoloni bunyuze mu yindi nzira. Ubukoloni noneho bunyujijwe kubenegihugu, kubagaragara ko ari abenegihugu, ariko mu by'ukuri mu mitwe yabo ari abakoloni. Ubwo wenda ku rwego rw'ubuyobozi, ni ukuba ku rwego rwa politiki, wenda twahiniraho ngaho, tugafata nko ku rwego rw'ubutunzi n'ubukungu, ni ukuvuga economy, naho dushobora kwerekana uburyo mu rwo rwego naho tukiri inganzwa. Icya mbere ni uko kandi nabyo ntabwo ari impanuka, ni ibintu nabyo byapanzwe. Murabona kugeza kuri uyu munota nta gihugu na kimwe cyo muri Afurika gifite uruganda, inganda nyirizina zishobora kuba zagaburira Afurika ibyo ikeneye, mbese ndetse rushobora kuba rwanahaza igihugu mu byo gikeneye. Nyamara nabyitangukira bira bita matière première mu Kinyarwanda sinzi ukuntu umuntu yabyita, kuko matière première ntabwo ari amabuye gusa, ubutunzi kamere, ubutunzi
karemano ubwinshi bivugwa ko ubukungu bw'isi 80% buva mu butunzi karemano bwo muri Afrika. Urumva ariko Afrika yo nta nubwo ikuramo 2%. Nubwo ngo Afrika irakize kurusha indi migabane yose y'isi muri ibyo by'ubutunzi karemano, ariko Abanyafurika bakaba aribo bakennye. Abanyafurika n'abirabura aho bari hose ku isi bakaba aribo bakennye kurusha abandi bantu bose batuye batuye ku isi. Kubera iki rero? So kuvuga ko Abanyafurika ari injiji kurusha abandi, so kuvuga ko ari ibicucu kurusha abandi, nuko hariho deja hariho gahunda y'abazungu nyine yo gukenesha Abanyafurika. Iyo gahunda yashyizweho nyine ubukoloni bugitangira iri mu cyo bise pacte colonial. Hari abantu bavuga pacte colonial batazi n'icyo ari cyo, babivuga gutya nk'amagambo gusa, ariko ntibamenye ko iyo pacte colonial ari ikintu, ari inyandiko, ari document iriho yabayeho kandi ikaba itarigeze isheshwa. Urumva muri iyo pacte colonial harimo ibintu byinshi cyane, ariko bitatu by'ingenzi navuga. Nuko icya mbere muri ibyo bitatu nuko ibihugu bya Afrika mu gihe byari bikiri ibikoloni nta burenganzira bufite bwo guhahirana hagati ya za koloni zitandukanye. Ni ukuvuga ngo u Rwanda n'Ubugande kubera ko byari koloni zitandukanye, imwe ari Ababiligi indi ari Abongereza, nta burenganzira bari bafite bwo guhahirana. U Rwanda na Tanzania nta burenganzira bari bafite bwo guhahirana. U Burundi na Tanzania ntibashobora guhahirana. U Burundi na Zambia, Congo na Zambia, mbese murumva icyo nshaka kuvuga, ntago byashoboraga guhahirana. Akaba ari niyo mpamvu bitagombaga no kuba byagira imihanda ibihuje. Urumva ibihugu byagombaga guhahirana ni ukuvuga u Rwanda, Congo n'u Burundi kubera ko byari bikoronijwe n'igihugu kimwe, cyakora byo byashoboraga guhahirana. Ubugande, Kenya na Tanzania kubera ko byari bikoronijwe n'umuntu umwe, byo byashoboraga guhahirana. Ariko nka Sudani na Mali kubera ko ari koloni zitandukanye ntibyashoboraga. Ghana na Togo na Cote d'Ivoire ntibyashoboraga, nubwo bigakomeza gutyo. Ikindi cya kabiri cyarimo nuko ibyo bihugu bikoronijwe nta burenganzira bifite byo kuba bwo kuba za bya byashinga inganda zo guhindura iyo mitungo kamere yabyo ku butaka bwabyo. Imitungo kamere yose igomba kujyanwa Iburayi mu bihugu bikoronije, ikaba ariho itunganyirizwa, noneho ikagaruka yakozwemo nyine utuntu n'utundi abanyagihugu aba indigene nk'uko babitaga bagomba kugura. Ariko bo nta burenganzira bafite bwo kuba bakora bahindura icyo ari cyo cyose, ndetse na n'imyuga yabo gakondo imwe n'imwe yashoboraga kuba yakoresha nk'ubutare bumwe na bimwe, ni ukuva nk'imyuga imwe n'imwe yashoboraga kuba yakoresha imiringa mu gucura ibikoresho bimwe na bimwe, ubwo nayo icyo gihe yari ibujijwe. Urumva ubwo aho ngaho mbese ni naho uza gusanga ukuntu nyine n'imyuga imwe n'imwe muri Afrika
yagiye yibagirana kubera ko nyine aba inzobere zari zizobereye nyine mu gukora ibikoresho bimwe na bimwe kubera ko zitari zikibasha gukora byaribagiranye ntibyaba bikibashije kwigishwa urubyiruko mbese biratakara icya gatatu nuko donc cyane navuze ko batashobora guhahirana icya kabiri navuze ko batashoboraga kugira icyo ba ibyo bakora mu gihugu cyabo ngo babihindure babitransforme mbese bakore ibikoresho bitandukanye bitewe n'ibibazo bafite n'ibisubizo bashaka kugeraho icya gatatu nuko nta no mu gihugu hagati ubuhahirane mu gihugu gikoronijwe ubuhahirane butari bwemewe hagati y'abaturage budakozwe butayobowe n'abakoloni urumva ko hariho gahunda yo gukenesha abanyafurika no kubibagiza imyuga yabo bari basanganywe ndashaka kuvuga ko ubwo abaportugali abaportugali bazaga bateraga afurika bwa mbere baje gushimuta abantu bakagera hariya ku nkengero zo muri za gambia na za benin urumva hari muri 1448 niba ntibeshya banditse ibyo babonye ibyo bahasanze ibyo bahabonye icyo babonye ibyo bahabonye ni iki bahasanze inganda zikora imyenda urumva ntago baje basanga abantu bambaye ubusa cyangwa bambaye impu cyangwa bagenda bitera hejuru umuntu uza mu biti nk'ingagi bahasanze za atoriye zikora imyenda abantu bambara urumva bavuga ukuntu abirabura bakibabona baje birukanka baje kubagurisha imyenda na za zahabu n'ibiki bakaboneraho nyine bakabafata ibyo izo nganda ni nazo basanze bageze muri za Congo ni ukuvuga ngo Afurika mbere y'abazungu yari ifite inganda yari ifite abanjeniyeri abantu batekereza abantu bakora ibintu nk'ibyo ariko kubera izo gahunda za pacte coloniale zashyizweho zatumye izo nganda nyine zipfa abo banyamyuga n'abanyabwenge babikoraga urumva ikintu cya mbere cyakozwe ni ukubatoteza nyine no kubabuza gukora no kubashya ibyo byose biri muri gahunda yo kugira ngo badindize abanyafurika babashyire hasi urumva niko byagenze rero iyo gahunda kugeza n'uyu munsi ikaba igikomeje mu bundi buryo ikomeje mu bundi buryo gute ikomeje mu bundi buryo aho mbese nyine bashyira ku butegetsi abayobozi b'injiji nta gutinya kubivuga abantu kabibisahiranda mbese batitaye ku kuri bituvuga yuko Afurika igomba kuzamuka ikihagararaho mbese ntikomeze kuba ingaruzwa muheto n'inganzwa donc ifata nk'abo ba Kagame nk'abo ba Watara nk'abo bakisedeki n'abaki usanga nyine bo bafite amasilogan ariko badashobora kugira icyo bakora cyane cyane ko
nyine baranababuza baranababuza ariko bakabwira bati bon mufite uburenganzira bwo kubivuga ariko nta uburenganzira bwo kubikora mufite urumva ariko hagati aho ngaho bakaduhatira ama ibintu by'amakredi byatangiye muri mbese za independence zigitangira bahatira ama imyenda abanyafrika mbese harabo bazaga rwose ku ngufu ku giciro gitoya cyane nabo bakishima kugeza ubwo none abanyafrika nabo baje kwibonamo inyungu basanga nyine ko iyo babahaye nka kredi ya miliyoni 10 z'amadolari bashobora kudeturunamo miliyoni 8 kunyereza miliyoni 8 nibyo n'ubu bigikorwa bakazijyana kuzi bakazisubiza kuzibitsa mu mabanki ya bya bihugu yabibahaye noneho ubwo nyine bya bihugu nyine birashyekerwa biraryoherwa bigeza muri za 80 aho noneho ibihugu bya Afrika bitari bikibashije kwishyura bashyiraho iki bashyiraho bya bindi ngo bya passe structurel ariko urumva ni ibintu byari muri gahunda y'abanyaburayi yo kugira ngo en fait bongere basubize hazi abanyafrika mbese babagire ni ukuvuga ngo twasubijwe mu bucakara mu bundi buryo ntabwo tukijya gukora mu mirima y'ibisheke n'amakotoni dukora mu mirima yacu ariko twishyura imyenda tutanariye tutazi naho yavuye naho yanyuze urumva urumvira mu rwego rw'ubukungu nyine sinibuka hari umwanditsi ndibaza mu Bongereza baba nyine bari bazanye ubukoloni hari uwanditse avuga ngo yarebye muri Afrika ngo asanga ataba abantu bafite amategeko bagenderaho ntibicana uko babonye ntabwo bakorerana ibyaha uko babonye bafite mbese za gahunda bagenderaho bafite umuco ukomeye avuga ati kugira ngo abantu tuzabashobore tugomba kwica umuco wabo tugomba gusenya umuco wabo noneho bakabura imizi tukabona uko tubashobora ntabwo nibuka uwo mwanditsi ariko ibintu byaranditswe ndamubona ariko muri rusange abashaka kumenya uko Afrika yari ihagaze imbere y'uko abazungu bayitera mu rwego rw'iterambere bashobora gusoma uwitwa Zurara niwe wari umukoniker umuvuga macumu mbese waba Portugal niwe waruherekeje waherekezaga abaporutugi bajyaga gushimuta abantu muri Afurika we yandikaga ibyo yabonaga byose hanasomwa Gomes Yanes de Zurara ubwo nguwo wabona igitabo cyakora igitabo cye ntabwo gikunze kuboneka genda gifite ariko ntabwo gikunze kuboneka ariko wakibona yakigura undi yanditse igitabo cyitwa Chronique de Guinée oui undi umuntu yasoma ni umuholandi witwa nawe wazengurutse Afrika muri ibyo bihe n'umuholandi witwa kandi kumwibagira afite ni na muze yamwitiriwe hano mu Bufaransa bon ntabwo izina niriza ndaribabwira twakomeza izina n'uryibukuraza kuri tubwira ahubwo wa mugani hari n'abantu yenda nuko iki kibazo ntabwo tuzenda kubonera umwanya hari abari bavuze batari ko bati ko bigaragara ko mwasomye ibitabo byinshi bijyanye n'iki kibazo mwazatubwiye nk'ibitabo by'ingenzi ufite umwanya ashobora kuzasoma rwose byaba ari byiza turiye nk'ibitabo nka bingahe twabwira abantu bashobora kuzasoma kugira ngo barusheho kumva iki kibazo uburemere bwacyo
nta kibazo nshobora kuzakora urutonde rw'ibitabo tuzabikora nyuma turimo kurangiza ibiganiro byacu niko bigenda noneho tukatuka abashobora kubishaka bakabishaka bakazabigura undi muntu bon hari n'ibitabo by'abarabu nk'uwitwa Ibn Battuta nawe wazengurutse Afrika avuga ukuntu yabonye empire ya Ghana mbere yuko ihinduka empire ya Mali ahusanga nyine avuga ati mu ngoro y'umwami hari inkingi zama inkingi za zahabu nimbwa z'umwami amafarasi y'umwami ibikoba biyaziritse byose biri mu ari ibiziriko bya zahabu urumva urwego abanyafrika bariho mu rwego rw'iterambere abo banyafrika nibo abazungu baje kuvuga ngo baje kubaguraho abantu ngo babaha babyita ngo ukira lekotiye na verotri lekotiye urabibona biriya bintu baba abana batoragura ku musenyi ku nkengero z'inyanja yako kiyenda muntu nk'abazi binyamunjonjorerwa bareba nka cya ka kandi kinyamujuje rwa kihishamo cyacyo nako ni ka koki izina rya kinyarwanda nuko ndimo kuryibagirwa urumva agasuzugura abazungu bagiriraga abirabura ni gute umuntu wubakisha inzu ye zahabu hose inkingi yari za zahabu n'ibiki wajya kumuha ibinyamujonjorerwa ngo mugure abantu urumva bishoboka ntabwo bishoboka urumva hari ibitabo byinshi umuntu ashobora gusoma nzabaha urutonde ku buryo abantu bazabona ukuntu Afurika mbese yari ihagaze kugeza ubundi muri mu kinyejana cya 18 cya 19 bayisenya neza burundu kubera ko niho yasenyutse burundu umva rero ko ku rwego rw'ubukungu naho baratwifatiye turingaruzwa muheto niyo mpamvu nta gihugu na kimwe cyo muri Afurika gishobora kugira kugeza uyu munsi gishobora kugira ingengo y'imari ivuye mu maboko yacyo y'abaturage bacyo hatajemo imfashanyo yaba ibyo bita imfashanyo y'abo bazungu mu by'ukuri birazwi ko ntabwo ari imfashanyo ni igishoro mbese gituma dukomeza kuba abacakara babo n'abana bacu n'abazatuvukaho bose bakaba abacakara babo kubera ko bazakora ubuziraherezo bishyura iyo myenda izo nguzanyo baduha akenshi tutanazatse ahubwo baziduhatira ariko uretse ko nyine hariho n'abayobozi nyine b'ibisambo babibonyemo inyungu nyine bazaka kugira ngo babone ibyo banyereza babisubizayo en plus batabisiga mu gihugu mu bihugu byabo Blaise nagira ngo use n'utangaye na niba hari izindi ngero rufite nka zingahe ebyiri eshatu mu magambo avunaguye cyane kubera yuko ubu tugiye kumara isaha muri iki kiganiro kandi twavuga ko turivuge ku ngingo nyinshi igihe ntikidukundira ariko nibura tugerageze kunyarutsa noneho na Dr. Nkiko Nsengimana akunganire kuri iryo sesengura ryo gukora yenda wafata nk'iminota ibiri noneho Dr. Nkiko Nsengimana nawe agafata ijambo wenda nko kuri urwo rwego rw'ubukungu naba mpiniye aho ngaho
nkareka nkiko nawe akagira icyo avuga nyuma ubwo ndaza kucyumvuga wenda nko ku rwego rw'imibereho myiza y'abaturage. Urakoze cyane rero, nagira ngo Dr. Nkiko Nsengimana nawe afunganire kuri iryo sesengura ruri gukora, noneho dukomeze. Urakoze cyane, ndagira ngo ishimangire mu byo nicyo Rivera amaze kuvuga, ntanga nk'urugero rukomeye rwerekeye murabona Union Africaine nyine buriya Union Africaine buriya muryango w'Afurika ukuntu uriho ukuntu uhagaze muzi yuko iya nzu yubatswe yubatswe yaguze amadolari arenga 200,000 yubatswe n'Abashinwa muri 2012. Hari kose bayubatse batanga n'intebe ntacyo batatanze, nyuma haza kumwibuka ko haje kuvuga ngo aha ngo babonye yuko ngo bashyizemo ibintu byo kugira ngo by'ubutasi ngo bajye bumva amanama yabereyemo, ariko Ubushinwa bwari bwatanze 200,000,000 z'amadolari, Abanyafurika batanze ayahe? Ntayo. Ubwabo abantu bari kubaka inzu yabo bashyizemo amafaranga angana iki? Ntayo. Nayanzu y'iruhande yindi yayindi bita y'amahoro n'umutekano n'Abadage batanze 30,000,000 z'amadolari ubwo kugirango ubyumve bije ubwayo ya y'umwe bwa Afurika nyine, ariko muzi yuko yose amafaranga kuri menshi atangwa n'ibindi bihugu by'amahanga bitari binyafurika. Afurika itanga muri ibyo ari ibintu by'ibikoresho, ari za programu mwumva ngo z'amahoro ziki. Abanyafurika, ibihugu bya Afurika bitanga nta na 3% hari bibaye byinshi bya 5% by'izo mari. Urumva rero ni ikibazo gikomeye, niba ibintu bikorwa nguko muri rusange ubona yuko nka bije wa mugani muri rusange nk'ubu ubona yuko Abanyaburayi, Union Européenne, Abanyamerika, Abashinwa n'Abaturukiya, mbese na Banki Mondiale nibo batanga amafaranga menshi muri budget yose ari ya fonctionnement cyangwa se n'indi y'amaprogramu. Ibihugu bya Afurika ntabwo amafaranga bitanga amarenze 28%. Urumva ko rero niba abantu barubatse inzu yabo bakavuga yuko badashobora kuyibeshaho, bakumva yuko ari abandi bashobora kuyibesha bakabyumva bakabyemera, naho ibintu bigaragara yuko abo bategetsi batareba kure ngo batekereze bavuge ati dukore iki dushoboye twebwe, kuko inzu nk'iyi ni yacu, amaprogramu bifite akomeye ni ayacu, twebwe tugomba kuyashakira uburyo. Kuko ni ikintu gikomeye cyane, kuko murabona mbese muri rusange inama umuntu yavuga muri ibyo, hari ahantu twibeshya cyane ibi bintu ngo by'amajyambere ngo by'iterambere ngo by'iki ngo bangu bihugu ngo biradufasha bihugu iki ngo Ufaransa, Ububiligi, Ubunyamerika buki buradufasha ngo gutera imbere, ntibibaho. Ntabwo igihugu gishaka kukugurisha ibyo gikora gishobora kugufasha kubyikorera ubwawe. Ntabwo igihugu kigushakaho amabuye y'agaciro cyangwa n'ibindi bihingwa ku mafaranga ya makeya cyagufasha gushyiraho politiki yo kubiha agaciro no kwihaza. Ntabwo igihugu gishaka kuguhaka
gicunga ni navugaga navugaga gicunga politiki y'ugu cyawe kuko bwo bigaragara muri New Africa ni bari bo batanga amafaranga ya za programu zose ntabwo rero igihugu gishaka kuguhaka gicunga politiki y'ugu cyawe cyagufasha kubaka politiki y'ubusugire bw'igihugu cyawe byo kurengera umutekano n'umutungo w'igihugu cyawe iki kintu abantu tugomba kubitekereza ntabwo nta gihugu na gito bishobora kuza kugubwira ngo ahango darahantu mwanyura kugira ngo mukomere kandi bazi neza yuko ibyo mugiye gukora bizagongana n'ibyo bakora ntibishoboka kugira ngo bikorwe nuko ari wo byitekerereza ukabikora kandi ukabikoresha ububasha ufite n'abanyagihugu bawe nuko ibintu biba donc aho hantu rero n'ahantu hakomeye cyane ibintu bya nkuko mwavugaga bya Banque Mondiale nyine muvuga kwaka amakredit kwaka ibiki n'iki byose cyangwa ibihugu ngo bivuga bidufasha ntibishobora kudufasha na gatoya kugira ngo tuzamuke tube ibihugu bya Afurika nabo bikomere mu bukungu bw'igihugu cyangwa se no muri politiki kuko ibyo bihugu bivuga bigufashamo nibyo bishaka kugumishaho ngaho ntibishobora no gutekereza wa mugani yuko bivuga ngo ngo twemeye yuko noneho tuguharira tukava mu nzira byo ntibishoboka abantu rero n'ahantu abantu bakwiye gutekereza buri gihe ibintu bavuga ngo ubanye n'amahanga ngo utwererane umuntu akabanza agatekereza ni iki nge nshoboye nge gikomeye nkora kuko wa mugani nkuko amaze kwerekana ibyo byerekeye bya gikoloni pact colonial gikomeza n'ukiri nta nyungu bafite yuko ibihugu bifite yuko Afrika izamuka yenda nabangarukiye aho ngaho kugira ngo dukomeze murakoze urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana kuri iryo sesengura ryimbitse rigaragaza mu by'ukuri uburemere bw'ikibazo abanyafurika bafite Blaise nicyo ribera yabisobanuye no mu magambo arambuye yerekana ukuntu urugendo rwacu rukiri rurerure cyane rwose njya nareba nkanibaza ukuntu ibitekerezo nk'ibi bifite inzira ndende imbere yabyo nk'iyo urebye urabona abazungu bataratugeramo bataragera muri Afurika abanyafurika bari bafite uburyo bari babayeho ubwo buryo n'ibi byose bari baragezeho babigezeho kubera ya mico bari bafite imyemerere bari bafite n'imikorere bari bafite ibyo bintu byose birumvikana ko abazungu baraje abera baraje barabisenya kugira ngo mbese kuko n'ubundi gukoroniza cyangwa guhaka agomba gushyira mu mutwe wawe ikintu cy'uko hari ibyo akurusha hari ibyo ugomba kumwigiraho ko mbese ariwe muntu uzinzira igana mu ijuru akaba ariwe ugomba no kuyikwerekana nako n'umuyobokamana ni nako byagenze kuko basanze abanyafurika hirya no hino bafite imyemerere itandukanye bafite ukuntu basenga gutandukanye ibyo byose barabisenye baravuga ati ibyo nibyo abapagani mugomba kubireka imana ni imwe imana ni uko tuyigisha niyo nzira yonyine izabageza ku mana ibyo mubamo ni ibintu bya gipagani no kubireka urabona guhera icyo gihe abanyafurika bagiye rwose bagiye nko mu gapigane ko guhitamo amazina meza y'abazungu bagomba kwitwa ku buryo nyine icyo kintu urebye imyaka ishize abazungu bageze muri Afurika usanga ya mazina yacu twagiraga yarazimye ubu ngubu abantu bafite amazina y'abazungu ku buryo ndetse ubu na cya kindi cy'uko ndibuka nko mu Rwanda kera ntabwo byari ngombwa ko umwana yitwa izina rya se cyane cyane ko amazina uko yatangwaga byari bifite ibisobanuro byabyo mu mico yacu bikaba bifite icyo bivuga bijyanye n'aho abantu babaga bageze n'ibintu bari barimo amazina yacu yari amateka ariko ibyo byose byavuyeho ku buryo nyine usanga imico y'abazungu ariyo mico
abanyafrika bose bagomba gukurikiza. Nagira ngo nkuko twari twavuze ko tuza kuba ku zindi ngingo, niba kuri ingingo ya mbere hari icyo Blaise yakongeraho cyongereho, noneho dukore iri buriro ry'ingingo ya kabiri tubareho dusozereza kimwe kiganiro, tuzabe ari naho dutangirira ikiganiro kizakurikiraho. Blaise Mikerugo. Nakoze ntabwo dushobora kurangiza ingero zose zirebana n'ingingo, gusa icyo abatwumva bagomba kumenya ni uko nyine mbese ubu ngubu tumeze nk'aya mafi ari mu mazi cyangwa ya minyorogoto iri mu byondo. Ariko noneho kubera ko turi abantu tukaba wenda duke tuvuze bikaba byadukangura, tukumva ko mu by'ukuri aho duhagaze tukiri mu bucakara, tukiri mu bukoloni, ko ababa bitera amajeki ngo bateye imbere, ngo barimo gutera imbere, ngo ibiki n'ibiki, barimo kwibeshya cyane. Kuko tumaze kubona ko nko mu rwego rwa politiki yacu yose iyoborerwa hanze, iyoborwa n'abantu bo hanze, kubera ko aribo badutsindira abatuyobora. Naho bibera byitwa ngo biba mu matora, ntawe ushobora gutorwa adafite ingwe imuhagarariye quelque part. Mu bukungu twabonye ko ntaho duhagaze, abanyamahanga nibo batwifatiye muri byose. Ibyo ngibyo bigira ingaruka no ku zindi nzego nk'imibereho myiza y'abaturage, kuko muzarebe haba mu Rwanda, muri Afurika, ndetse naho abirabura hose bari, muzajye muri za Haiti, murebe muri za Jamaica, yemwe no muri Etats Unis, umwirabura abayeho kubera ko hariho biriya bita ngo ni ngo amashyirahamwe sa ama ONG abatunzi abavura abagaburira abi, urabona mbese twaguye hasi kugeza naho abazungu uyu munsi baza kwigisha ababyeyi bacu uko bagomba konsa abana, uko tugomba kubyara, uko tugomba gusasa, uko tugomba guteka ibiryo, nuko tugomba kurya, nkaho mbere yabo, mbere yuko amateka aduhuza, nkaho tutari turiho. Numva ngo ni nkaho baducuritse ubwonko ku buryo hari abirabura benshi bakeka ko nta muzungu, mbese akacu kaba karangiye, twapfa tugashira abazungu twabafashe nk'imana zacu. Ariko igitangaje ni uko iyo murebye neza ahantu hose usanga ayo mashyirahamwe y'abagira neza, aho usanga hose yarishoye, niho usanga ibibazo byiyongera kurushaho. Urumva, ugasanga aho ibibazo bitari biri, noneho ibibazo bibaye inzitane. Ibyo bigira n'ingorane no ku mutekano wacu, kubera ko usanga nk'ingabo zacu, ingabo z'Abanyafurika zitorezwa hehe? Zitozwa na bande? Zitorezwa n'abo bakoloni, ku buryo usanga nk'aba ofisiye
aho bajya gutorezwa barahirira kurengera inyungu z'ibyo bihugu kurusha ibihugu byabo. Aba ofisiye bo mu Rwanda batorejwe muri Amerika bazarahirira kurengera inyungu za Amerika mu Rwanda kurusha iz'abanyarwanda. Aba ofisiye superior batorejwe mu Bubiligi bazarahirira mbere yo gusubira mu Rwanda kurengera inyungu z'ababiligi kurusha iz'abanyarwanda. Abatorejwe mu Bufaransa bibe gutyo. Urumva. Donc buryo rero usanga mbese hari ikibazo cyo kuba dusa naho twacanganyikiwe. Kuko ibyo ngibyo bizaza bigere no mu nzego zabo twakwita abanyabwenge. Kubera ko abo banyabwenge bacu biga mu ma kaminuza y'ibihugu bitandukanye, donc afite imitekerereze na za filozofi zitandukanye, uwize muri za kaminuza zo muri Amerika, zo mu Burusiya, zo mu Faransa, zo mu Buhinde, zo mu Bushinwa, zo mu Bwongereza, ntabwo abo bose batekereza kimwe, ntibafite za filozofi zimwe. Abo bose bazaza bahurire mu Rwanda, donc bafite ugutekereza gutandukanye kandi bari mu nzego nkuru zikomeye. Ntabwo ushobora gusanga abantu bari mu nzego nkuru z'Ubufaransa cyangwa z'Ubwongereza cyangwa z'Ubunyamerika bize munuza mu ma kaminuza atandukanye, kubera ko bafite za kaminuza zigomba kwigisha abantu bazajya mu nzego nkuru zo kuyobora igihugu. Urumva twebwe rero dufite icyo kibazo cye, ni nk'aho turi mu gifaransa ibyo bita schizophrénie. Sinzi ukuntu umuntu yabyita mu Kinyarwanda. Umuschizophrène ni umuntu umeze ati, ni umuntu wacanganyikiwe, wavangiwe mu bwonko. Urumva, ni ukuvuga ngo Afurika iyobowe n'abantu bavangiwe mu bwonko, bacanganyikiwe, badafite umurongo bagenderaho wa Kinyafurika w'igihugu cyabo wo kurengera inyungu z'abirabura, ahubwo usanga umutima wabo bararikiye mbese iby'abazungu. Ndumva na kuri iyi ngingo ya mbere, wenda ndumva nabandekeye aho ngaho, tukareba ku ya kabiri, nibiba ngombwa wenda tuzabigarukaho kera kabaye, kugira ngo wenda twongere twinjire mu mizi yabyo. Wa mwanditsi namwibutse mbere yuko tugera ku yindi ngingo, no yitwa Dapper. Yitwa Dapper, D-A-P-E-R. Akaba yaranditse ibiki nibura abashaka kubikurikira bazabiaro. Ibitabo yanditse biri mu Kiholandi, ntabwo nabivuga ntibeshye, nzabanza nshake niba hari ababisemuye mu Gifaransa. Ariko ni umuntu nawe wazengurutse Afurika, mbese ni umwe mu bazungu bakeya bagerageje kuvuga ukuri kuri Afurika uko bayibonye mu rwego nyine rw'iterambere rwa civilisation. Ndetse twanakongeraho n'uwitwa Frobenius. Banavuga ariko ko abagereki kuko bagiye kwiga muri Afurika bariya b'ibyamamare, ari nabo mu by'ukuri usanga n'Uburayi bugenda buvuga ko ari bo bafite ibintu bahimbye bikomeye cyane Uburayi bunagenderaho. Bariya nabo bize muri Afurika abo deja ni abakera cyane, ndabona igihe ikiriho kigenda. Ubu tumaze kugira isaha n'iminota nka 20, nagira ngo Dr. Nkiko Nsengimana akunganire kuri ibi ngibi, ariko tugana ku mwanzuro. Hanyuma ndagira ngo nihanganishe abaduteze amatwi mbabwira ko ingingo ya kabiri twateganyaga kuganiraho muri iki kiganiro tuzayigarukaho mu gice cya gatatu, impamvu mbese dusuzugurwa gutyo, tukaza kubisobanura nyine nk'uko
nabivuze mu iriburiro mvuga yuko nyine tugerageza guhumura abanyarwanda abanyafurika kugerageza kubahumura mbese kugira ngo babone ko turi mu ntambara twashojweho kuva kera kandi iyo ntambara ikaba igikomeza ikaba n'intambara kandi bariya bimpuzera basa naho bahuriyeho noneho bakaduhuriraho bose kugira ngo mbese batuzimye baducunde ariko nagira ngo Dr. Nkiko Nsengimana wunganire n'icyo ribera mu byo yari ariho asobanura tugana ku mwanzuro w'ikiganiro urakoze ndumva ibyo nashakaga kongeraho nabivuze mu kanya igihe nashakaga kwerekana yuko nta muntu ushaka gutekerereza nyine igihugu cyawe kubera inyungu we agufiteho nk'uko nanone nta muntu wakubakira urugo rwawe igihe igihe uruhaye undi ubundi niwe ararwiyubakira ndumva nabivuze cyane nerekana yuko nyine abantu nta nyungu ibyo bihugu ntibinashoboka ntabwo bashobora kudufasha gutera imbere nitwebwe tugomba gutekereza uko dushaka gutera imbere noneho akaba ari natwe ihenda ko kuko nta bihugu bidahahirana tukabasanga nabo bakadusanga igihe tuba igitoneho duhahirana iki kuko iki ni icyanjye iki ni icyawe ntuze kumbwira ngo ikiza kuri njyewe ni uko nkomeza gushaka amabuye y'agaciro nkayaguha ngo ikiza kuri wowe ngo ni uko ayo mabuye y'agaciro uza kuyakora ukayanoza ukavanamo ibikoresho byinshi ugashyiramo ugakora indusitiri zawe n'ibindi n'ibindi si ukuvuga yuko tuvuga yuko tudashaka gukorana nabo bandi bose ariko tugomba gukorana nabo ku gitekerezo cyacu ku mushinga twitekerereje twiyubakiye noneho tukaba icyo tuvanamo tukareba ni iki twakongeramo tuvuganye dukoranye n'abandi kugira ngo noneho ibyo twari turimo noneho umusaruro wiyongere cyangwa se n'umutekano w'ibihugu byacu uzamuke hari ikintu yavuze gikomeye nagira ngo mvuge ku bundi buryo ntabwo urabona nk'ibi bintu bavuga bya geopolitiki yavugaga abasirikare bagenda bakabyisha geopolitiki bo bakayumva ariko bakayumva mu buryo bw'ibyo bihugu umunsi Afurika itazatekereza kwiga geopolitiki yayo kuko niyo yonyine abanyafurika nibo bonyine bashobora kuvuga bati isi tuyibona gute twayigendamo dute twabona inzitizi zacu ni izihe inyungu zacu ziri hehe tubyifatemo dute abanyafurika nibo bagomba kwiga geopolitiki yabo bakiga nyine ku gusesengura uko ibihugu ku isi bakiga gusesengura nyine na politiki y'isi bakayiyubakira niho ibintu bishobora kuzagaruka mu nzira bigaragara yuko rero koko havuze ibitekerezo byinshi byerekeye ubukungu byerekeye politiki byerekeye umuco byerekeye idini byerekeye ni byinshi cyane abanyafurika birabura basubijwe inyuma bikaba bituma na n'ubu ngubu nyine ariho bakiri ku nyungu zabo z'ibyo bihugu inyuma bigaragaramo cyane cyane bampatse ibihugu aho hantu rero ndumva gutanga ingero ni nyinshi cyane icyangombwa ni uko twashaka kwereka abantu ubu duti murebe mu gice nk'iki wowe inyungu yawe uri nk'umunyafurika ubonamo kuko harimo akahe gaciro n'ibindi ntabwo dushobora kubirangiza kwari ukugira ngo gusa abantu tubakangurire
kureba iyo bagiye kuvuga ngo bagiye kureba ibintu banze babagiye bati inyungu z'igihugu cyanjye ni izihe bazubake tuzaziharanira dute ubuhe buryo n'ibindi murakoze urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana ndagushimira nawe bwana Blaise nicyo ribera ndibutsa ko mwembi muri abayobozi bakuru mu ishyaka Rwanda Freedom Movement ishakwe ikiganiro kubagikurikiye kubagifashe kiri mu cyatangiye ndabibutsa ko iki kiganiro twakise ishema ry'umwirabura guharanira ishema ry'umwirabura kikaba cyari igice cya kabiri igice cya mbere cyahise ku itariki 16 Kanama mwaka 2020 iki ni igice cya kabiri kihise ku itariki 25 Kanama mwaka 2020 tukaba tuzakomeza ubutaha tuvuga nyine ku mpamvu dusuzugurwa kariya kageni no kureba ukuntu abirabura mbere y'uko babingaruzwa muheto bari bateye bate bari barageze ku biki bari amajyambere bari bafite yarameze ate ese bari nk'inguge ziriho mu biti ziba mu myobo nk'uko Bwana Blaise nicyo ribera yabisobanuye avuga ati abantu bagiye baherekeza aba mbere baje gushaka abacakara harimo n'abantu bagiye bandika ibyo babonaga bagiye bandika abo bantu bari bahuye nabo uko bari bateye n'ukuntu bari babayeho n'imyemerere bababonanaga nyine mu nyandiko zabo harimo ubuhamya bwinshi cyane bugaragaza mu by'ukuri ukuntu ibice bya Afurika bo ngabo bageze muko byari biteye ariko nanone ntitwibagirwe ko ayo nanone ni amateka ariho yandikwa n'abo bantu bazaga bafite barebesha y'amaso y'abantu bumva bari hejuru y'abandi y'aba bantu baje mbese ngo kugira ngo bakure abandi ibuzimu babashyire ibuntu birumvikana ko nabo bandikaga ibyo babonaga babyandikaga nyine bakurikije izandorerwamo z'imico bari bafite bityo nabyo bikaba ari ibintu umuntu yasuzuma atirengagije nyine ko n'ababyandikaga ubwabo nabo batari borohewe mu mitekerereze yabo n'imico babaga baturutsemo nagira ngo nshimire abaduteze amatwi bakurikiranye kino kiganiro mbararikira ikindi kiganiro kizakurikiraho cy'igice cya gatatu turateganya ko ibi bintu tuzabikoraho ibiganiro byinshi cyane kubera ko tubona ari ingingo ikomeye cyane ku bantu b'Abanyafurika ku bantu bashaka impinduramatwara ku bantu bashaka impinduramitekerereze ni ngombwa ko abantu bareba no mu mizi yabo kuko utashatse kumenya iyo aturuka kugira ngo azamenye iyo ajya ntibimworohera kimwe n'uko iyo imizi yumye birumvikana ko igiti n'amashami yacyo aruma byanze bikunze ni ngombwa rero ko aho hantu iryo soko tuyisubiraho kugira ngo abadukurikira n'abazabona ibiganiro nk'ibi ngibi bazakuremo yenda akantu k'intabaza katuma bavuga batari koko waharanira imico yacu harababona urugendo rurerure bakavuga bati nta wazabigeraho no kwirirwa umuntu abitangira si ngombwa nagira ngo ngire abantu ko iyo urugendo barutangiye barurimo urugendo mbese buri gatambwe bateye ni agatambwe nyine kaba kagana ku cyiza kaba kagana ku ntego baba biyemeje Banyarwandakazi bakunzi ba Radio Ishakwe ijwi ry'ishyaka Rwanda Freedom Movement Ishakwe basangira ngendo ndetse n'abandi mwese mwadukurikiranye nyine ndabashimiye mbibutsa ko muri iki kiganiro mwari kumwe na Blaise nicyo ribera Dr. Nkiko Nsengimana mwakigezwagaho na 6000 Musangamfura muramuke aho bwije mwirirwe aho bukeye mu Bane n'Imana.